Kumana mana we, ariko ndeba hano, kano gakobwa kari kicaye, ndebera hano aka gakobwa kari kicaye, ariko umukobwa aranatinyuka. Ariko mbega igikobwa si kibira. Ariko ndebera ahantu Bruce Melody ajya akakicaza neza, arakagwindikana agaswi. Ndebera ahantu agiye kukagwindika, nawe karemera, akicara mwe imbere neza, karemera neza hariya muri ndani muri. Yewe we, hari ibintu kera bajyaga bavuga, nimba n'ubu kibaho nyine, ahantu hagati n'imbere hariya ngo muri nyina, ngo ni muri nyina. None n'umukobwa bamwicaza muri nyina neza. Do ndebera kasetse, noneho bari kugaheramo fanta. Ariko nimba ari utuzi, nimba ari fanta, do ndebera ahantu ariko namwe mucunge murebe. Dore do ni ukuvuga ngo yagafashe akicaza muri nyina neza, mw'imbere, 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 mw'imbere. Ndebera nyagasani imana, narimo aragaheramo fanta. Hano Bruce Melody nawe yari afite agatwe peka, agatwe we, dore agatwe. Iyi foto yari iri kure, iyi foto yari iri kure bya zamani ariko umunsi ko bicaye ku kiromba, bicaye bari asha abantu. Yewe we, ndebera ba bantu bacu mwa ko bararenze, bicaye impande y'igiteleviziyo cy'ikiromba. Iki televiziyo cyapfuye bura, kino televiziyo cyarapfuye rwose. Ni televiziyo kigira, urabona kiri kubara, urabona kiri gusoma, kiri kuvuga. Ariko kano uri kwitegereza kano kantu we, aka kantu muri kukareba, kano kantu ni ukuvuga ngo urumva aka kantu, aka kano iradiyo iriho, uri kubireba kano kantu iradiyo iriho, ni ka kantu gatwara imisumari. Ariko icyo tunabivemo, ndimo nditegereza ahantu agakobwa kasetse bakavinditse muri nyina neza neza, mw'imbere, mw'imbere, mo hagati neza neza. Ndebera nawe wa niba uzi kwitegereza, reba amahano kari karaje kaseka, gasekera, gasekera neza ka. Ariko rero kano gakobwa ari na kabi, bakwiye no kukicaza hariya hantu. Yewe, ikiri cyane Yesu Kirisito mana we, mbega isura! Aho uyu mugabo ni yewe we, dore urusura rubi, dore urusura rubi. Nyagasani imana, wiringiye imana we, dore igisura, nimba ari amabyi, ni amase, ni ibiki? Nyagasani imana, uyu muntu ninde? Uyu umuntu umuzi muri comment atwandikire atubwire uyu muntu ninde. Mukajya yaba ari Bruce Melody se? Bruce yaba ari Bruce Melody we ubaye gutya? Sha, ibi ni bya bindi basigaga basiga, barimo basigaga hasi kugira ngo bandike amasaka. Iki ni icyondo. Oya, oya, muramwe mwandike muri comment. Mbese ara ni amase, amase se kaba ari icyatsi kibisi? Mbese biriya bintu bisa kuriya ni ibiki mwana? Mbega kwihiringa! Nyagasani imana we, ikintu Yesu Kirisito to Mana nyagasani Yesu we, umva njye iki kintu narakirebye, najya kukireba nari ndimo ndarya ibirayi, ibirayi bitabijugunya. Reka reka, usa nawe kujya kureba uruntu, nawe kujya kureba uruntu njyewe. Reka reka, reka twikomereze. Rero Bruce Melody hajya iyi ni ya ndirimbo nshyashya afite. Ariko mwareka nkubwire mana we, abasitari bacu nabo nubwo ari banini, nubwo ari bakuru, nubwo babyibushye, nubwo babyimbye, sha nabo hari igihe bacanga. Mwateye ibyumweru 2, 388,000 byarahatanye, birahatana, birahatana, birahatana kugira ngo birebe ko byakuza miliyoni. Miliyoni se bijyahe? Miliyoni bijyahe? Ariko iyi ndirimbo mu mateka niyo numvise indirimbo mbi Bruce Melody ngo ni direta, nimba ari direta, nimba ari detari, detari, nimba ari detari, iyi niyo ndirimbo mbi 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 mbi.